reka nongere ngushimire nkwifurize kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe. Reka nkumenyeshe ko abagaba b'ingabo za Sadeke bacuze umugambi wo gutsinsura M23 nubwo uyu mugambi ushobora kuba urimo gupfuba mbere y'uko ushyirwa mu bikorwa. Abagaba bakuru b'ingabo z'ibihugu bigize umuryango wa Afrika ya Sadeke baheruka guhurira mu nama yari igamije gucuriramo umugambi w'uko bafasha Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo kwigobotora imitwe itwaje intwaro irimo n'uwa M23. Sadeke iheruka gufata umwanzuro wo kohereza ingabo zayo muri Repubulika iharanira Demokarasiya ya Kongo mu rwego rwo gufasha iki gihugu kwigobotora imitwe yitwaje intwaro yo mu burasirazuba bwacyo. Uwo mwanzuro wafatiwe mu nama y'abakuru b'ibihugu bigize uyu muryango yabereye Ewendoke muri Namibia kuwa mbere tariki ya 28 Gicurasi 2023. Mbere y'iyi nama hari habanje kuba indi nama ya komisiyo idasanzwe y'ingabo za Sadeke. Ni inama yabaye kuwa gatandatu tariki ya 6 Gicurasi, ikaba yari yobowe n'umugaba mukuru w'ingabo za Namibia Air Marshal Martin Kamburu Pinehas. Ikinyamakuru Africa Intelligent mu nyandiko y'ibanga y'ibyabereye muri iyi nama kivuga ko cyabonye cyanditse ko abayitabiriye baganiriye ku mutwe wa M23 umaze igihe uhanganye n'ingabo za Leta ya Kongo unazikubitira hareba inzega. Mu rwego rwo gufasha FARDC kwigobotora uyu mutwe hatanzwe ibitekerezo bibiri birimo icy'uko Sadeke yakohereza ingabo zayo muri Kongo cyangwa igafasha mu buryo buziguye ingabo za Kongo FARDC. Icyifuzo cya mbere byarangiye aricyo giherewe umugisha mu nama Truwaka yahurije abakuru b'ibihugu bigize Sadeke mu murwa mukuru wa Namibia kuwa 8 z'ukwezi kwa 5 2023. Nk'uko abashinzwe gupanga gahunda yo kohereza muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo ingabo babigaragaje, ingabo za Sadeke ngo zizoherezwayo ngo zigomba guhabwa ibikoresho bihagije bya gisirikare, indege z'intambara ndetse zikanubakirwa ubushobozi buhagije mu byerekeye ubutasi. Batanze kandi umwanzuro w'inama w'uko hashyirwaho itsinda rizoberewe mu gukoresha ibiturika, ikindi ingabo zigahabwa ubufasha bw'imbunda z'imizinga kajugujugu zishinzwe kugaba ibitero ndetse n'izindi zoroheje z'ubwikorezi n'izikora ubutasi. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo Christophe Rutundura aheruka gutangaza ko nta gihindutse ingabo za Sadeke zizagera muri Kongo hagati y'itariki ya 15 n'iya 20 z'ukwezi kwa 6. Nubwo bimeze gutya ariko abasesenguzi baremeza yuko ingabo zizaza muri Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo ari imbago mu bihugu bigize Sadeke, aho bavuga ko nka Angola idashobora kuza kurwanya M23 kandi aricyo gihugu gifite inshingano cyahawe n'umuryango wa Afrika yunze ubumwe nk'umuhuza. Ubwo rero umuhuza akaba atagomba kugira uruhande na rumwe abogamiraho. Nanone kandi hakavugwa igihugu nka Zimbabwe, igihugu kibanye neza n'u Rwanda uyu munsi, kandi kuza kwifatanya na FARDC kurwanya M23 mu gihe FARDC ifatanya na FDLR umwanzi ukomeye w'u Rwanda, icyo kikaba imbogamizi tatuma perezida wa Zimbabwe yemerera ingabo ze kuza gufatanya n'umwanzi w'u Rwanda kurwanya M23. Igihugu cya Mozambique nacyo bikagenda gucyo kubera ko uyu munsi kiri gufashwa n'u Rwanda kugarura amahoro muri Mozambique. Sibyo gusa kandi kuko Tanzania na Afurika y'Epfo nabo babyemeje gucyo cyane ko bafisanzwe bafite ingabo muri ONU, bakanga ko ingabo zabo zaza gukora ibihabanye n'ibyo ONU ishaka, ibihabanye n'ibyo ONU yemeje. Yifuje ko ibibazo bya Repubulika ya Demokarasiya ya Kongo byazakemuka mu nzira ya diplomasi. Ubwo rero bagasanga bimwe mu bihugu bya Sadeke bikomeye mu gihe byaba bitari muri uwo mugambi, izo ngabo zindi zizaza zizakubitirwa hareba inzega, M23 ikazinyanyagiza ku buryo bukomeye. Manda y'ukurasa bashobora kuyandika ku rupapuro kuri pepa, ariko bagera kuri tere ubwabyo bikabagora. Imamu bikubwira nuko context ya 2013 nkuko yabivuze ni yubu ntabwo zisa. Ndahera nko ku bintu nka bibiri, ntabwo amateka ari bwisubira. Oya ayisubiramo gute se? Izi ngabo za EAC 2013 ntazari zihari, ntazari ziri kuri territoire ya Congo. Ariko nibazirukana zikagenda, nibazirukana se kikubwira ko bazazirukana zikagenda cyangwa zigashiramo niki? Icyo ni kimwe. Hanyuma none iki akabiri, reka turebe ikindi kijyanye muri Sadeke na Mozambique. Harimo Mozambique, yego. Ndashaka kugira nkwereke ikintu cyitwa diplomasi militaire na diplomasi ekonomike ubu ngubu Rwanda rukora. Ubu Rwanda uzarebe His Excellency ukuntu akora, niyagiriye urugendo mu gihugu urwo ari rwo rwose, ubu aravuga ati twakorana dute, twabamarira iki, cyangwa mwebwe mwatumarira iki? Dufite ingabo muri Mozambique, muri Cabo Delgado, zaragiye zigira success, kandi Mozambique iri muri Sadeke. Ibyo Sadeke byari byarayinanije, yatinye ingabo za Sadeke
za notamasa no, uzafrika batinye kujya guhangana nabiri ya byihebe hanyuma cyakabiri imibanire y'u Rwanda umubano w'u Rwanda uyu munsi na Zimbabwe iri muzari asharene muri 2013 Zimbabwe ya Robert Mugabe niya Emerson Mnangagwa ntabwo nibaza ko ari zimu Zimbabwe byiri zitandukanye y'u Rwanda y'uburyo imibanire y'u Rwanda na Zimbabwe ihagaze uburyo umubano w'u Rwanda nangora uhagaze ubu ngubu mu rwego rwa diplomasi egaruma no kuri iriya declaration president Wangora yakoze kuko president Wangora uyu munsi nawe ire daro petre kuko niwe abantu bashobora kwibaza impamvu urimo kuzana mu Rwanda honorable vote impamvu ndimo kuzana mu Rwanda reka mu Rwanda rwo nta ningabo ufite muri Kongo uyerekanye gusobanurira Uganda nako Kongo yavuze kwidashaka ingabo z'u Rwanda muri Kongo yego njewe ibi ndabivuga kuba ingabo z'u Rwanda zitari muri Kongo ntabwo bivuze ko ingabo z'u Rwanda u Rwanda ngo bivuze ko u Rwanda rutarebwa nibirimo kubera hariya muri izi processes zose bararutumira memeje ubunda bujumbura president Kagame ari mu nama ya Commonwealth London prime minister wacu yagiyeyo umbwire izi processes izi processes karere birimo n'u Rwanda bigomba kwikurikiranira hafi cyane u Rwanda rurakurikiranira hafi ibibera mu burasirazuba bwa Kongo kubera umutekano warwo ntabwo notama ku Rwanda rutarohereje ingabo hariya ntabwo bivuga ku Rwanda ruri desinteresse ku bintu bibera mu burasirazuba bwa Kongo hanyuma none icya kabiri Rwanda rwakomeje kuvuga kuba rero kwibaza rero yuko niba uyu munsi FDL irimo kurwana ku ruhande rwa FRDC kuvuga ko SADC izaza ikifatanya na FDL ibyo ngibyo Zimbabwe Angola na Mozambique bazabanza babitekerezaho kabiri ntabwo ntekereza yuko niyo mpamvu nakubwiye ngo dufite ubu diplomasi ekonomike militaire mu buryo ame buta cyangwa separately uburyo u Rwanda rubanye na Zimbabwe rubanye na Angola rubanye na Mozambique nk'ibihugu bitatu biriki muri SADC kongeraho Tanzania ifite ingabo muri MONUSCO nayo kugeza ubu ngubu sinzi niba muri izi ngabo zoherejwe muri Congo izi ngizi General Nyagaya yayoboraga Tanzania ntiri Tanzania ntabwo irimo ariko icyo nshaka kukubwira nuko ntabwo uyu munsi SADC iri très prudent vis-à-vis y'ibibera muri Congo kubera ko uko yagiye muri Congo situation imeze muri 2013 ntabwo ariko bimeze ubu ngubu baratekereza ko umuryango mpuzamahanga uraza guhagarara hehe muri iki kibazo kubera ko umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba biragaragara ko nyine ntago urimo kuvuga rumwe ni numwe mu bihugu binyamuryango ariwo Republika ya Demokarasi ya Kongo kubera ko n'umunyamabanga mukuru w'uyu muryango Dr. Peter Mathuki muri iki cyumweru yabwiye ibitangazamakuru birimo radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI ndetse na televiziyo yo muri Uganda NTV ko ibyo aya EAC mu bushobozi na East African Community zabyaye amahanga hanyuma East African Community yo ndetse n'undi muryango mpuzamahanga wose ngero nk'uyu munsi kuba ingabo za MONUSCO zidashobora kwinjira muri iriya mirwano icyambere bavuga kinenge gikomeye nuko ingabo za leta ya Congo zikorana n'imitwe yitwaje intwaro iregwa ibyaha bikomeye by'intambara ibyaha byibasiye inyoko muntu kandi binyuranyije n'amahame y'umuryango mpuzamahanga icyo ni kimwe ejo n'ejo bundi n'ingabo za SADC ziramutse zije bazazibwira bati nyamara nimuramuka mwinjiye muri iriya ntambara muzamenye yuko muzabazwa ibizayiberamo kubera ibi nibi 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 we bazabaye gufatanya na FDL na CODECO niyo mpamvu niyo mpamvu president wa Congo ibyo avugiye Gaborone agira ikinshasa akabihindura akabihugura nyingo akavuga ngo banyumvise nabi ibyo navuze babikuye muri context ibyo nashaka kuvuga nibi nuko bamubwiye bati nyamara urimo urakina nibyo utazi rero buriya hari ikintu nubwo umuryango mpuzamahanga muri rusange ubundi rwego rw'amategeko kuvuga mu muryango mpuzamahanga ni ijambo ridafite ubusobanuro ni baringa international community regarding ni ikintu ushobora kuvuga ngo ngo gisobanuro kirimo international community buriya ntabwo kibaho hari umuntu uzabaza kubwira ati international community ni UN hari undi uzabaza kubwira ati na America esezariye Harundu zabaza akubwira ati ni European Union harundu zabaza akubwira ati ni Uburusiya n'inshuti zayo international community ni ikintu cyabaringa mwe muragikoresha mu itangazamakuru ariko twebwe nk'abanyamategeko tuzi ko ari igikarito kirimo ubusa ni ikintu igikarito kirimo ubusa ariko umuryango mpuzamahanga nagira ngo ndangize urahita ukomerezaho warushyigikiye
processus ya Nairobi warushyigikiye processus ya Rwanda umuryango mpuzamahanga ejo bundi Antonio Guterres yaje Bujumbura reka dufate UN kuko yavuze discours ala dans son sens mu rwego kandi discours ye yavuze ntabwo ari discours gashoza ntambara yari discours iprivilegie ya des solutions politiques diplomatique basé sur les négociations. Yeah. Donc on ukuvuga yuko rero reka dufate UN muri contexte ko ari umuryango mpuzamahanga tusobanure gutya for the purpose y'iki kiganiro. Yego. Ejo hari umuntu uzakubwira ko ari ikintu. Yeah, icyo nagira ngo mvuge mu byukuri muri 2013 umuryango wabibumbye. Yego. Watoye resolution ni icyemezo cy'umuryango cy'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro ku isi washyiragaho force intervention brigade FIB ya MONUSCO ari irimo n'izo ngabo bavuga uyu munsi kuko mwarimo muvuga ngo ntabwo Sadek yari yipronounce uburyo ingabo zizaza bamaze kubivuga abatanzania bavuze yuko ingabo bazatanga ari izabo ziri muri MONUSCO nta basirikare bazava muri Tanzania bazaza South Africa nayo niko yavuze igihugu cyiteguye kohereza abasirikare ni Malawi gusa niyo izaza isanga kandi nayo iro yohereza abasirikare kuko abo yari ifite muri FIB muri Force Intervention Brigade yabahamagaje bagataha ubu niyo bagiye kugaruka ariko mu byukuri biriya bihugu byari bifitanzwe bifite ingabo hari ariko ikibazo bafite gikomeye none se ko numva mu bisubije nyuma birangiye Sadek ntangabo za Sadek zigiye yubwore none se Angola ntazo yohereje kuri Bairatu kandi zikagenda n'izi zari zahagera se urabyumva ejo no cyaraza nageze ari cyo zatangira gukora Angola ikibazo ifite ni ikibazo cyumvikana yo iravuga ngo hatowe icyemezo cyo kohereza ingabo zijya kurwana muri Kongo kandi twebwe turabahuza niba turabahuza rero twagombye kuba turi hagati y'abarwanda ntidushobora ingabo zirwana rero birumvikana niyo mpamvu ingabo za Angola zagombaga kuza ubundi kugeza n'ubu zitaraza Angola ntabwo ziza reka mubwire no attention Angola bibaye ingabo za Sadek tumazeho isaha yose tuvuga ko zirangiye ntazo Divin bibaye ngombwa ubwo nizamara ngo bibaye ngombwa ko Angola yohereza ingabo muri Congo yabari force d'interposition yabari une force neutre et ya pour manda yaba kohereza des observateurs militaires neutres ariko ntabwo yaba yohereje abantu bagiye ku Rwanda kuko ntabwo Angola ishobora kugira chapeau ebyiri ngo ugire chapeau offensive ngo ugire na chapeau yo kuba umuhuza ntabwo bishoboka ibyo bintu se wabihuza niyo mpamvu mubwira Kongo Kongo ugiye kubisibanira ahubwo tout simplement ibintu leta ya Kongo irimo gukora na perezida Tshisekedi muri uko kubisibaniro ninde uri bubyungukire ubyungukiramo ni perezida Tshisekedi gute ntabwo ashaka amahoro kubera ko reka tubisobanure perezida Tshisekedi cyambere uyu munsi ari ku butegetsi atarigeze atorwa manda ye irimo irarangira arashaka kuguma ku butegetsi ntabwo afite icyizere ko ashobora gutorwa ariko igihe cyose haba impamvu ituma itaba amatora nk'umuntu uri ku butegetsi azabugumaho iyo ni inyungu ya mbere afite ikindi gikomeye navugaga cy'umuryango mpuzamahanga muri Kongo nuko muri 2013 wahawe manda yo kurangiza iyo manda kwari ukurasa umutwe wa M23 n'indi mitwe ihereye kuri FDLR na ADF n'indi mitwe iri muri Kongo ariko imaze kurasa umutwe wa M23 umaze guhunga uhungiye Uganda yarambitse intwaro nkaho nta yindi manda yahabwa uyu munsi rero biranagoye yuko yasubirayo mu bivuge ngo dushobora kugarura umutekano hariya kandi twe tuvuga tuti umutekano muke muri mu burasirazuba bwa Kongo watangiranye na 1994 igihe izari ingabo za leta y'u Rwanda n'imitwe yitwaje intwari n'interahamwe n'impuzamugambi n'indi mitwe yose y'amashyaka igihe bahungiye muri Kongo nibwo umutekano muke batanye bivuga mu gihe cyose utari warandura abo bantu babaye impamvu ituma haba umutekano muke ntabwo umutekano uzigerwaruka bahawe manda kuva muri 2013 yo kurasa FDLR ntabwo bigeze barasa kandi ntabwo bayibuze ese uyu munsi bavuga yuko bazajya gusaba manda harya manda za Nations Unies nizo kurasa umutwe w'abene gihugu barekera mu burenganzira bambuwe icyo nacyo ni ikibazo mu rwego rwa diplomasi ndetse ni ikibazo noneho n'uburyo babonwaga icyo gihe nk'ingabo zidafite ahantu zibogamiye nabyo byararangiye ubu ngubu ni legitimate target niko tubyita mu mategeko mpuzamahanga areba ibintu by'intambara nuvuga ngo icyo twita international humanitarian law umuntu wese w'umurwanyi aba ari legitimate target
ubu ngubu ugiye ugatagetinga ingabo za Malawi zagiye hariya ntagire n'umurokoka nta wabikubaza ntago bavuga ngo ngo wishe ngo abantu bari bagiye kurinda amahoro erega muri international humanitarian law ushatse utagetingure abantu iyo bavuga rebergera rebergera no kuvuga ngo le parti prenante au conflit bishatse kuvuga ngo kiriro niyo mpamvu mu masezerano aya mategeko agizwe n'ari amasezerano ane ya Geneve n'imigereka yayo 76 yose ikintu avuga usanga iyo bavuze ngo wowe niba uje ni navyo M23 yavuze ngo Sadek ni turasaho bakoresheje nuzaro riposte kubera yuko ubwo Sadek niza izaba ibaye parti prenante au conflit izaba ibaye bergera noneho mu ntambara rero iyo uvanyemo abarwana hasigara abasivile harimo imwe muri ziri akomba yarusyaho Sadek ije ije reka rero ngo bwize ukuri ibi bintu byo kuvuga ngo yarusya reka gusa ariko Sadek ni reka ngubwire ibi bintu urimo kuvuga ngo Sadek umva reka ngubwire muri 90 muri 90 abafaransa baje ahangaha ababirigi baraza mu mbutu yohereza les forces spéciales za General Mayer sibyo abafaransa bo muri zone turi kwaze bari hariya biri ababeshya ngo baje muri operation humanitaire uzabaza uko byabagendekeye bashaka kwinjira mu mujyi wa Butare sibyo donc ntabwo abantu babene igihugu barwanira uburenganzira bwabo ukaza uri umumersonnaire uri nta munyamahanga numwe uzaza gupfira hariya mu nyungu za Tshisekedi ibyo ndakurahiye ariko M23 bari ready gupfa kubera uburenganzira bwabo oya nicyo kintu bavuga ngo nuzano riposte M23 izabanyanyagiza irindira gato yuzabumbwira nawe niko byumva oya navugaga yuko nibyo ijambo bakoresheje ngo niba barasaba zitabara ni diplomasi ntabwo bazategereza ko babarasa Nuko nguko tubyanze. Byanzure buryo ariko Sadek rwose nta kintu kirimo ntacyo wijeje sibyo izaza nayo yivura gute mu kajagari gasanzwe muri Kongo. Nakubwiye imitwe y'ingabiriyo M23 n'umutwe uri bien organisé. IM izabanyanyagiza kandi uzabibona. Reka tubategereze ko iyo Sadek nayo izaza mbere na mbere ahubwo se East African Community.